turashima imana twakwanze tuderuka no kudusura uje ari ku cyumweru kandi nabo ubona ubwo tujya gusenga ntabwo ari ukubanga n'umwanya n'akazi biba byaduheranye ubundi tuba tuzikana arinje kureba urunera nawe Nu am dat o dată, Urukaza mu rugo. Sawe kagira ko. Nako nitera ku kwarenye tabyanze bimbe. Kuri ndarwaye mbo. Ndarwaye n'ukuri mbo uruze mu rugo. Eh? Oye nayo n'ikintu duke ya mama yarakaranze ariko bakobwa barahe nabo. Eh, uraje? Eh, nacyo ngwino. Banguka. Araye. Tugenda.
tatu. Chiar dai hangane și nu ai. Nu, nu. Ai cu hârtoare, bihagera, hârtoare. Nu, nu, nu.
Ndakwinginze ngende.
Rema igihe wanesheje kirahagiye kirahagije fatizije igendere buriya imana gusibane nawe mu byikora ko ntago byoroshye ngo ntago byoroshye ahubwo iyo baba ari babantu abantu numvise byinshi bose ntibyabagira bati ariko nariboneye Uriane ni inkuru ishaje. Ni inkuru ishaje rwose Uriane reka mubwire ibyiwe mperutse kujya mu mujyi. Bisanzwe nyine nk'umuntu uri mu kazi. Noneho ngiye kubona mbona Uriane. Uzi uburyo yarameze afatanye n'umusore gute. Mu mujyi kuri bose babireba. Kenera muri ibyo sibyo birashoboka. Uyu ni wa musheri wawe. Nibyo sinagura uko. Nge narumiwe ko Uriane ndamuzi. Ndamuzi kandi ndumva atakora ibyo. Iyo byose birashoboka ko nawe wari ufite wari wananiwe kabisa atari we wabonye. Urumva uko wari umuzi nawe niko nari muzi. Ariko Uriane ushaka ukuntu namubonye. Ariko mwese ko duherutse guhurira muri mu masengesho. Ariko numva nshaka kumubaza ibyawe ariko mbona ibyo byose kuko twayatumye twihuta gusa umuntu agiranga natanguranwe n'amasa ariko uko muzi ko muzi ni gahunda nyinshi ni ryari rwose nivuba ejo bundi hashize icyumweru se gutyo icyumweru n'igice ariko se urunda byagenze bite nge mbona ntazi ukuntu wabaye uyu munsi ndabona ntazi ukuntu byakugendekeye ndakuvugisha ukuntu wambaye si byagenze bite ni umwuka wari wagutashye byagenze bite umwana wanjye mbwira rwose ndamushoboka ntibeshye iki ntabwo nge igihe muri kumuka nge nari nje nje kuza ntibeshye ngo nakwibeshyeho njye umwana wanjye urumera nakwibeshyeho sinzi uko nabibasobanura nyasobanura neza none se ubungubu nakwitiranyije ntibiba we umva ukuguru nononera mu maso nonone njyewe ibintu byanshanze ntabwo mbyumva gusa mu by'ukuri kereka imyambarire ariko ubundi urunera neza murabona se nk'umwana worunera se nuba mbabare bamubwire ntabwo tworunera se ntabwo umuntu niba umumenye mu buzima bwawe gusa wenda abantu baraza ariko si umuntu twaza tugahera ku kiremo tukagera ku mabwiriza ubundi tukabyumva sinjyumva njyewe nitwa Uriane ninde no madamu ubaye iki madamu none se bite madamu ninde none se izina ryanjye hari ikibazo bitwaye witwa nde wowe No! Uriane! Ma,
Abo dusenga ngo barabifata bate inga nze mbwire umukecuru
Oria! Karame! Oria na sheri icyo agira vuba vanda nagukumbuye ngo tuganire. Ndaje shandi kugukoreye cyane ndaje. Cyagira vuba ngwino. Kwini by'icyayi urabunzanira ngo tube twiganire. Oria. Oria. Ni jampo biki. Sega ntabwo nago uyu bwa Ruriane. Uyu ni umuntu wa mukuru wanjye. Ni mukuru wanjye burya turi impanga. Burya ari simo wa Ruriane. Nine ni gahunda ndiye bisikira kandi tuzicara nka bibi. Yesu, atumura abana. Ya uyu mukuru wanjye atuye ikigaga. Kusa mugize ikibazo kumuntu uhungabanye. Jampo, cum am să nu umb, baba? Jampo, vedem ce vite șam de. Ori are câte zâmbă. Jampo, așa are cu cam de la șam. Oa, ha, gaze cu. Mare, nu-i viva să umb, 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 urabyari bikibwiye nico kibazo nyine agitsinze bibaza ukubonye gahunga simbiye gusa reka tubereke nzaba nkubwira nzakubwira ayo makuru sanira ubahantu turi buharangira turi babiri si turaharangira ko numva ikome ryarakwiriye ayero uko kose baryanditse ko mani munsi mpana hari mba niriwe mu materaniro ako ejo bigene naho nari nahana gusinzi nampa ribi Sinzi ibyifuzo byabo kabisa sinzi ko hari hano bizanye.